Ariko ndashima Imana yuko yanteruye ikanzana i Kigali, ubu ikaba yarampaye papa na mama. Imana ishimwe, muyimpera icyubahiro. Amen. Imana ishimwe, twihaye icyubahiro. Ariko mwahaye Imana icyubahiro ko ariko avuze. Amen. Ikindi kintu nibuka nkashimira Imana, nkayiga kuyishimira nubwo bitigeze binshobokera, ariko ndashima Imana yuko ubu byakunze. Ni uko njye ntwite, bitewe n'ibintu byinshi naciyemo n'uburyo ki natwaye iyo nda bitari byoroshye, njye ntabwo niyumvishaga yuko nshobora kuba umubyeyi. Narirebaga, nabireba amabere yanjye nkabona ntabwo nakonsa ngo bikunde. Imana yarahabaye. Ubwo najyaga kubyara, umuganga arandeba, areba uko ndeshya n'ingano yanjye n'ibiro mfite, arangije aravuga ati: "We ntabwo wabyara ngo bikunde, ntibyashoboka." Kubera nyine igikomere nari nsanganywe n'uburyo ki natwise amezi 9 mpangayitse, barambwira bati: "Waratekereje birenze ubushobozi bwawe," ati: "N'umwana nta nubwo ameze neza mu nda, aricaye," ati: "Hagati yawe n'umwana harapfamo umwe," ati: "Kuko wowe ntiwasunika umwana ngo bikunde umubyare," ati: "Ntibibaho," ati: "Ubwo biragusaba kumera nk'umuntu udatekereza, ugatuza, ukumva ko uri hano kwa muganga, ukandeba, ugafunga intekerezo kugira ngo bikunde umwana wawe aze amahoro. Ashobora kurokoka, ariko wowe nturi bubeho." Ngira ubwoba, mbwira Imana nti: "Imana afasha," nti: "Wenda njye ninshaka simbeho, kuko kuva kera nahoze numva muri njye nta n'agaciro, nta n'icyo namarira igihugu cyangwa se ngo nkimarire Imana. Nireke mfe ariko umwana abeho." Gusa ndashima Imana yuko umwana yabayeho, nanjye nkaba ndiho. Amen. Abantu benshi baranzi hano, mamaze iminsi, bamwe na bamwe bazi amateka yanjye. Uno mwana afite, wenda si ukuvuga ngo nagize ubushinzi cyangwa se nkunda abahungu, umwana ni uwa data wacu. Ariko mu buzima nimbayo nta n'umuvandimwe nagiraga, uretse no kutamenya ababyeyi. Mba numva ari ibintu by'ibyishimo kuri njye, nubwo byaciye mu nzira itari nziza. Ndashima Imana ko yampaye umuvandimwe kandi akaba ari n'umwana wanjye. Ngiye gushima Imana natinda, gusa mumere Imana icyubahiro kuko ibyo yakoze birakomeye cyane, biranatangaje. Reka twese tuzamure icyubahiro cy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana ko yamurinze ikamuha n'umwana muzima, nawe akaba muzima, kandi ikamuha n'ababyeyi, ihabwa icyubahiro. Amen. Ikindi nshimira Imana ni uko insojesheje uno mwaka mpumeka umwuka w'abazima, kuko ubwo urumva mu kubagwa kwanjye byabaye muri uno mwaka, kuko byaranze ko nsunika umwana nk'uko babimbwiraga, barambaga, ariko mbaho nta n'ikibazo kirenze by'abandi nagize. Imana ishimwe yuko navuye ku iseta amahoro, n'ubu nkaba mpagaze imbere y'ubwoko bwayo nyishima. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Icyubahiro rwose. Ngiye gupfukama ntere haleluya 3, namwe mukomere Imana amashyi ya sipesiyare. 2, 3. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! 2, 3. Cyubahiro. Cyubahiro. Icyubahiro.